Ugomba kuba byari byose wabirangije, nta mwanya wo kongera guhindura amavitensi. Ushobora kuba kwirinda vitensi nkuko mubibonye hariya umunyururu arasomuka, arimo arazamuka hano ifake, arimo arazamuka agahanda k'ibitaka hano kuri finish. Twamaze gutegereza abayobozi batandukanye bategereje, bategereza ko umuhungu, umwuzukuru wa Shari wa gatatu, agiye gutwarira Tour du Rwanda mu Rwanda. Ni Umwongereza wa mbere, ni Umunyaburayi wa kabiri. Rero akaba Peter Joseph Blackmore agiye kubikora bwa kabiri, kwegukana etape ndetse udufata n'umwambaro w'umuhondo, kuko ahangaha arabayegukanye umwambaro w'umuhondo, nawe aza kuguma, ndetse yategukana Tour du Rwanda nyuma y'agace ka Musanze mu Kigali abikora. Peter Joseph Blackmore, Israel Premier Tech. Twabonye ikipe ya Soudal Quick Step isa naho itangira ikubagana, irimo iratanga ubutumwa, ariko Israel Premier Tech, nk'uko n'ubundi Simba Wanyika no mu kiganiro n'itangazamakuru gitegura ino siganwa rya 2024 yaravuze ko we ku giti cye n'ikipe ye baje bitewe kuzakora akantu uno mwaka. Kuva imyaka igera ku irenga 8 Israel Premier Tech yitabira Tour du Rwanda, uno Pierre mwaka Tour. baje bavuga ko byanze kunze bagomba kuza gukora akantu. Dawidi Emane. Kandi ko Israel Premier Tech uko ikomeje kugenda igaragaza, ndetse yatanze n'ubutumwa kuva kuri etape yavuye i Musanze, avuga ati byanze kunze hagati gufata kandi tugumana. Pierre Tour insiste. Dario Gomez, Sporting Kometa. Laurent Blake araje hano, yitwa Blackmore Peter. Bamaze gutegura Tayari ibirori yamaze bikomeye kurenga cyane. kuri ya gate yo kuri fake. Mu mwaka ushize habaye ibirori byo kwimika umwami, hagiye kuba ibindi byo kwimika undi mwami mu gihugu cy'Ubwongereza. Ndamubona hariya Peter Blackmore yamaze kwitegura, byanze kuza. Commission yamaze gutanga ubutumwa kuko agomba guhita i Londres ngo nibacane amatara, kuko haje undi mwami, igikomangoma cy'Umwongereza kikaba kizamutse, Prince Blackmore, huh? Prince Blackmore. Ubu Prince tayari Blackmore. Prince Blackmore, cyangwa baramugira member of British Empire. Cyane ko mva. MBE. Banibuke ko tuyoboye CHOGM. Reka tureke gake ko batabyumva. Azamuka hariya, barimo umusore w'ikipe ni Mugisha Moise, niwe harimo muri kano groupe. Kandi twabonye muri mumanzi wa Eric agiye kuba ataka hano, kubera ko n'umwanya wo gushaka classement. Dawid Emane, acceleration. Ndabona hariya Laurent Blake nawe yataka. Mugisha Moise ashyiramo Portico Metero akurikira Mugisha Moise kuramba ku kagapu gatoya, umucomeke ubundi agutware mutambike ngo mundi byose muze kubikemura hano. Mumaze kuzenguruka kuri hano, mumaze kurenga ku kabindi, harimo umusore Datsev, umwanya wa kabiri mu mazabira. William Rosef ari inyuma. William Rosef yamaze kwiyakira imbere maillot jaune. I Londres, amakuru ava i Londres nk'uko bahise bamuduha, i Londres bamaze gucana amatara, bamaze gushyira buri kintu cyose, bamaze kwenga, bamaze kwarura, bamaze kwitegura byose, kubera ko umwami Prince Blackmore akaba agiye kujya ku kabindi, amaze kujya ku kabindi, arafata Tayari umuhanda unyerera. Amapapa arasoje, yinjiye muri kaburimbo, ajya kwita kata metero nkeya itagera muri feruje zahera ku kabindi. Joseph Blackmore, Joseph, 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 ikirometero La cya flamme nyuma. rouge, la flamme rouge. Flamme rouge, ikirometero cya nyuma, Joseph Blackmore aza Blackmore. Turabona ko arababwira ati jyewe ndahageze, ngiye gutangira kugenda Blackmore. ndirimba. Asabira Blackmore DS, arababwira ati jyewe ndahageze, ntungire ikibazo we abasigaye inyuma babwire bagende batuza, bako ngiye kugera hano. Nabo Joseph Blackmore, Peter Joseph Blackmore. Blackmore yamaze gutanga amakuru i Londres, kandi andi makuru ageze Tel Aviv. Ariko hariya ndabona attaque ya Mugisha Moise, attaque ya Mugisha Moise. Mugisha Moise ushaka kugira ngo nibura arebe ko yabona umwanya wa kabiri. Mugisha Moise watwaye etape ya Tour du Rwanda 2022. Mugisha Moise attaque, Dawid Yemane réaction. Ndabona hari inyuma hari umusore Torres wo muri awa. Mugisha Moise yamaze kubindukana ku kabindi, Dawid Yemane yamaze gukata, abasore ba Politiko Meto bahagaze. Reka turebe muka Peter Joseph, Prince Peter Joseph Blackmore akaba agiye gutwara Tour du Rwanda, abaye umunyaburayi wa kabiri ugiye gutwara Tour du Rwanda. Reba hariya attaque ya Datiev, ndabona hariya ba Fabien Dube, ikipe ya Politiko Meto réaction. Peter Blackmore amaze kwinjira muri metero za nyuma. Prince Peter Joseph Blackmore agiye gutwara Tour du Rwanda 10 ye ya mbere, akaba ari isiganwa rya mbere kuri uno musore w'Umwongereza, umwuzukuru wa King Charles wa gatatu. Peter Blackmore, Peter Blackmore yereka Abanyarwanda urukundo rw'igare icyo ari cyo. Peter Blackmore yaduhaye urukundo kuri Mont Kigali. Peter Blackmore yakoze attaque nziza cyane kuri Mont Kigali. Peter Blackmore ese azagaruka mu Rwanda gukina Champions? Peter Blackmore atwara Tour du Rwanda ye ya mbere. Blackmore, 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 Blackmore! Joseph Peter Blackmore agera mu murongo aho guterekamo amapine abiri, ipine rimwe riterura, avuga ati ngomba kubereka ko njyewe ubu ngubu nijya ujya kuba umwami w'igare mu Bwongereza, bagomba kuririmba. Aterura ipine ry'imbere. Pierre Latour, please, please. Pierre Latour, Pierre Latour, Pierre Latour, Pierre Latour. Rwanda 2024. Pierre nawe akaba rero ari mu bakinnyi bageze ahangaha. Umusore Peter Joseph Blackmore ahise yakirwa rero mu itsinda rigari ry'abanya-ICE Premier Tech ndetse n'ibese hano mu Rwanda, bababwira ati twe tumaze imyaka dutegereje. 2015 twatangiye kuza mu Rwanda muri CR Cycling Academy. Igikomeye cyakoze ni etape Kibuye, Karongi yatwawe na.